Cedric noneho buri kimwe cyose yizeraga ko kijya kuba cyamworohera, noneho hahise haza noneho uwo ababyeyi basezeranyije ko bazamuha Alice. Noneho Cedric abuze inama n'ibyuma. Ese none atekereza ko runo rukundo rwa Cedric ndetse na Alice ruzagera rugakunda? Ese ko tubona Cedric nawe akomeje kuba yahura n'ibyago bikomeye cyane, bagiye kuba banamwica kandi azira ubusa, kuba yarakunze byonyine akanakundwa akaricyo kintu agiye kuba yazira? Ese uratekereza bino bintu biraza kuba byarangira uhere? Cedric agiye kuba yishwa, Cedric bagiye kuba bamwica. Ese ararenga hano? Guys, nkwaye ikaze. Niba aribwo bwa mbere waba wisanze hano, ndagusaba kugira ngo ube watanga inkunga yawe yo kuba wakanda kuri buto ya subscribe kugira ngo tujyane mu biganiro byose tuba turi gukora umunsi ku munsi hano kuri iyi channel. Niba ushaka kuba waba umunyamuryango filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri, icyo ngusaba ni ukuba watanga ibitekerezo, ukatubwira nawe ukuntu uri kwiva kuri filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Ikintu cya mbere kikugira umunyamuryango ni ukuba wakanda kuri buto ya subscribe kuri iyi channel honyine, ukaba nawe winjiye mu banyamuryango bagize filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Ese ko tubona noneho Cedric akomeje kuba yahura n'ibizazane bikomeye cyane, ko tubona Cedric noneho ibyo bikomeje kuba byagorana, uratekereza biraza ko byarangira ute? Cedric ubuzima bwe bwose bukomeje kuba bwahura n'ibibazo bikomeye cyane. Cedric akanya yari yizeye neza ko agiye kuba yatsindira Alice, noneho byose byose bigiye guhita biba umuyonga. Shalom ayisaza kandi niwe ababyeyi basezeranyije ko bazamuha Alice bakabana ubuzima bwe bwose, ndetse na Alice nawe buri kimwe cyose bari kuba bamusaba ko yakorera Shalom, ndetse buri kimwe cyose ari no kuba yamuporopoza ari guhita acyemeza atabanza yashidikanya. Ese uratekereza ko ubu buzima buzarangira ute? Cedric akomeje kuba yahura n'ibyago bikomeye cyane. Cedric akomeje kuba yahura n'ibizazane bitoroshe, kuko ubuzima bwa Cedric akomeje kuba bwajya ahantu habi cyane cyane. Cedric akomeje kuba yahura n'ibyago bikomeye cyane. Ese urabona kuba Alice akomeje nawe kuba yababaza Cedric, mu gihe Cedric yari azi neza kuba Shafi bamufunze, kuba Cedric yizeye ko Shafi bamaze kuba bamushyira muri gereza, akaba yari yizeye neza ko agiye guhita atsindira Alice, bakaba bakundana, bakaba bajyana mu buzima bwawe bwose? None aka kanya ubu tuvugana, Cedric buri kimwe cyose yatekerezaga, buri kimwe cyose abonaga nk'ibintu byoroshye, byose byose aka kanya ubu tuvugana bihise biba ubusa. Cedric buri kimwe cyose yabonaga nk'ibintu biri aho ngaho byoroshye, bihisemo mubera ibibazo bikomeye cyane. Ese arakora iki? Uratekereza ko Cedric noneho agiye kuba yakora iki kuri ino nshuro, ko Shafi tubona avuyeho, noneho hagahita haza uw'isezerano ry'ababyeyi? Ko tubona Cedric noneho akomeje kuba yahura n'ibyago mu rukundo rwayakunze Alice, ese wamugiriye inama? Niba ukurikirana filime yacu Umukire Miliyoneri, Cedric kano kanya wamugira inama yakora iki kugira ngo nawe yisange bino bibazo byose abiciyemo kigabo, nk'umuntu w'umugabo, nta gupanika, nta no kuba yashwana n'umuryango? Ese utekereza ko Cedric bino bintu biri kuba byamubaho araza kuba yabyitwara mute? Cedric akomeje kuba yahuraho n'ibyago bikomeye cyane bikomeje kuba byatuma Cedric nawe akomeza kuba yata umutwe. Cedric akomeje kuba yahura n'ibizazane bikomeye cyane, kubera ko ubu ngubu tuvugana umuntu witwa Alice noneho akomeje kuba yamuca mu myanya y'intoki gake gake. Kuba Cedric Shafi yaramwihanganiye, akamucisha mu buribwe, akamukubita, akamugira ubuhe, ibyo ntabwo byari bihagije. None ubu ngubu tuvugana Alice ahise atwarwa. Alice ahise none habona uwo bamusezeranyije ko bazabana ubuzima bwe bwose. Ese arakora iki Alice kuri ino nshuro? Utekereza ko ikintu agiye kuba yakora kuri ino nshuro kugira ngo yikure muri bino bintu ari igiki? Ese koko Alice yaba akunda urukundo rwa nyarwo Cedric? Ese utekereza ko Alice none urukundo akunda Cedric ari urukundo rwa nyarwo rufite icyerekezo? Ese Cedric urukundo akunda Cedric, akunda Alice, ni urukundo nyabaki, ko tubona ko akomeje kuba yahura n'ibizazane bikomeye cyane? Ese wowe ukurikirana filime yacu Umukire Miliyoneri, aka kanya ubu tuvugana Alice wamugiriye inama y'ikintu yakora kugira ngo nawe yisange atahemukiye umuntu wakunda? Ese wamugira inama kugira ngo yisange muri bano bantu babiri bakomeje kuba bahangana, muri Cedric ndetse na Shalom, bakomeje kuba bahanganira umukobwa umwe? Wagira inama iyihe Alice kugira ngo nawe bino bibazo abe yabicamo kigabo, nta muntu n'umwe ababaje ndetse nta muntu n'umwe ahutaje? Guys, urabizi ko bigoye, murabizi kugira ngo bino bibazo ari wowe wese umwanya wa Alice, urabizi ukuntu wabicamo, urabizi ko byanga byakunda wababaza umuntu umwe. Ese Alice arakora iki? Guys, wowe niba wageze hano, icyo tugusaba ni ukuba wakanda kuri buto ya subscribe byonyine wihagije kugira ngo ube wagira uruhare kuri filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Icyo tugusaba ni ukuba watanga ibitekerezo, ukatubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Kandi turabakunda cyane, kandi murabizi ko muri abantu b'agaciro mu bikorwa byose tuba turi gutegura umunsi ku munsi hano kuri iyi channel. Rero nimba uhageze hano, wageze ni mu rugo, nuhava utabanje wakanda kuri buto ya subscribe. Rero nagutindiye, twongere duhure kuri episode ikurikira filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Turabakunda cyane, muri abantu b'agaciro hano kuri iyi channel.